Come look at this. Ufite angahe kuri bank account yawe cyangwa kuri MoMo yawe? Mfite 800,000. Ibi? 800. 800,000. Wowe ufite angahe? Njye mfite 2,000,000. Baby, nawe ugakabye. Fuck. Wumvaga nawe mfite se? Just tell me, wayakuye he, baby? Nakoze akazi. Kazi nyabaki? Gusa ntabwo ndi mwiza, ubwiza bwanjye ntabwo bwanyinjira. Yuko what the fuck? Just tell me, mu mafaranga wayakuye he? Wumvaga nta mafaranga ngira? Manje ibintu birabumbiwe kabisa. Kuba yafite birumvikana, ariko wakaba umbwiye aho nawe wayakuye he? Hanyuma se ukahakoraho iki? Shaka kumenya byonyine. Nakoze akazi, ubwiza bwanjye bwaranyi Wiseka. Umuntu ukujyana umwana w'ibyumweru 3. Yowe bogari, yowe bogari, yowe bogari. Hello, couple. Hey, bro. Hi. Yewe, twagiye, tugiye gukina kano kantu. Yego. Gaki. Witwa nde? Jobless. Jabless, wowe? So. Jabless. Niwe mu celebrity you look like. Niwe celebrity musa. Njyewe se? Eh. Crayon. Kinde? Crayon. From? Nigeria. Ah, nibyo da. Twagiye. Mwembi mufite phone. Mufite nyine bank account, nyine balance yanyu. Yeah. Twagiye. Ufite angahe kuri bank account yawe cyangwa kuri MoMo yawe? Mfite 800,000. Ibi? 800. 800,000. Wowe ufite angahe? Njye mfite 2,000,000. Wayakuye he? Baby, nawe ugakabye. Fuck. Wumvaga nawe mfite se? Just tell me, wayakuye he, baby? Nakoze akazi. Kazi nyabaki? Gusa ntabwo ndi mwiza, ubwiza bwanjye ntabwo bwanyinjira. Yuko what the fuck? Just tell me, mu mafaranga wayakuye he? Wumvaga nta mafaranga ngira? Manje ibintu birabumbiwe kabisa. Kuba yafite birumvikana, ariko wakaba umbwiye aho nawe wayakuye he? Hanyuma se ukahakoraho iki? Shaka kumenya byonyine. Nakoze akazi, ubwiza bwanjye bwaranyi Wiseka. Umva ariko, okay, Twakomeje. ukuntu yarangije n'umukunzi wanjye se? Bank account yawe nangahe? Ni 2,000,000. Ngari katubikemure. Mbwira. Ndakubwira, nta kibazo. Wayakuye ku buryo aha base we n'iki gihera wakubwira ko afite 2,000,000 ukumva ko atari byo uhera? Nuko njye nafite ibishoro biri hejuru y'uyu nguyu. Rero njye amafaranga Ikihe kintu wamukoreye se wumva ko murusha ibiceri? Nuko naramushatse namushize mu rugo rwanjye, man. Wowe se? Uzi icyo ni ikibazo, kuba dufite amafaranga ni amahirwe shu. Siko wambwiye? Naje kubona ndi Wayakuye he, mbwira. Ndamubwira ngo iki? Nakoze akazi utabizi shu, umva nyine nkubwire. Shaba mbana b'iki gihe, man.